Iyi mpanuka yabaye kuri uyu wa kabiri tariki 28 z'ukwezi kwa gatandatu ibera mu murenge wa Kicukiro mu karere ka Kicukiro mu muhanda uva Sonatube werekeza Rwandex ikorwa n'imodoka mu bwoko bwa Agitros yari itwaye amavide ya Burarirwa. Iyi modoka yari yambaye RASM 197 se yo mu bwoko bwa Agitros yari itwaye amavide ya Burarirwa. Rwagongaga umumotari wari utwaye umwana w'umukobwa wo mu kigero cy'imyaka 20 na hagati ya 20 na 22 akahasiga ubuzima ubwo kwageraga kwa Musanze mu mapine. Yiyi modoka yari yamaze kuhasiga ubuzima. Abaturage batuganije icyateye iyi mpanuka bagaruka banihanganisha umuryango w'uyu mukobwa. Njye mpanuka njye nayibonye hariya hepfo ikanyo yari iri kumanuka gutya iri gushunguka deni noneho umuntu uza uri kwihuta deni noneho ino modokari kwihuta cyane umumotari agiye gukata umukobwa ashaka kupandurura agiye kupandurura avaho amaze kuvaho uwo ari utwaye moto izina moto zisanzwe ntabwo ari umumotari we arakomeza we akomereka bisanzwe ariko umukobwa ikanyo iramukururana na papa ke imugeza uyu mukobwa we ararenganye kubera yuko umukobwa yabonye imodoka yamugeze inyuzi imodoka yamugezeho umukobwa ashaka kuyiva ayivuyeho nyoko kuza ahita imugonga neza yamanitse ariko uburyo byagenze urebye cyane umushoferi nta makosa menshi yari arimo bitewe n'imodoka yunda yaruturutse hariya kuko twari turara tubireba noneho yaje kumwitambika maze kumwitambika agiye kwikata yikate gutya agaruka hano kuko ari hise gutya bihita bihura n'uwo muntu wari utwaye moto nubwo yahita gufata uno mukobwa iramuzana uwari utwaye uriya moto none usigara agombagurikana moto nawe yakomeretse ku maguru ubu yabashije guhaguruka nyine ahita agenda arikurebye cyane umushoferi ntabwo yihutaga bya cyane. Abaturage baturiye umurenge wa Kicukiro ntibahwema gusaba ko uyu muhanda wa Sonatube Rwandex washyirwamo dodani kugira ngo barebe ko impanuka zikomeza kubera muri uyu muhanda zagabanuka. Mu kuzashyira bashi dodani baturuka ruguru hano muhanda ni muremure kandi haramanuka mu bigaragara hari ari imbere bo bazashyiraho zebura crossing n'umuvuduko w'imodoka yihutaga ko yihutaga umuntu uze nawe itaka umushoferi muto arashaka gukata agiye gukatera yanjye tumugonga rero iyo yuko hariya nk'abayobozi bahashyira nka dodani ku byo bazaza zihagera zikasa nk'izigabanya umuvuduko kugira ngo kuko urabona hari mu mahurizo y'imihanda b'imitegeko noneho bahagera bakagabanya umuvuduko hano ukaza bambuka bitonze ariko cyane cyane abamotari bagira akavuyo. Irene ni umuvugizi ushinzwe ishami rishinzwe umutekano wo mu muhanda Traffic Police yagarutse kuri iki kibazo yihanganisha umuryango w'uwabuze uwabo akomeza anashishikariza bamwe mu bamotari bakorera mu mujyi wa Kigali ko bakomeza kuzajya bagenda bigengesereye mu muhanda. Umumotari wari utwaye moto iriya moto ifite plaque RF 214A agomba kuba yashatse gukata inyuma y'iyo kamyo ariko akata igice cy'inyuma cy'iyo kamyo kitaratambuka. Wari utwaye moto kugeza ubu ngubu utaramenyekana kuko yahise agenda. Niyo moto isa nayo ijugunya uwari utwawe umukobwa nawe utaramenya amazina ye ariko uri mu kigero cy'imyaka 20-22 aho ngaho. Icyo gice rero cy'inyuma cy'iyo kamyo kiramukandagira umuryango wabuze umwana w'umukobwa uri muri kiriya kigero wari umujyambere wari ufite igihugu akamaro. Ikindi ni uko umuryango nyarwanda muri rusange nawo nyine ukwiye kubabazwa n'icyago. Nasaba by'umwihariko abakoresha umuhanda ko bagerageza kwitwararika. Imana ishimwe Pierre, BTN TV Rwanda, i Kigali. Bamwe mu bacuruzi b'imyenda bakorera mu isoko rya Kora riherereye mu murenge wa Bigogwe wa karere ka Nyabihu baravuga ko bangamuwe n'umutekano muke ndetse n'ubujura bikorwa n'agatsiko kazwi ku mazina y'abamene cyangwa se ababetereze. Aka gatsiko ngo kakaba karabayogoje kabiba kuko ngo abakagize binjira muri iri soko bafite utwenda duke mu ntoki bitwaje ko baje gucuruza ariko ngo bafite intego yo kwibinda imyenda mu bacuruzi dore ko ngo binjira mu isoko bitwaje ibyuma ndetse n'inzembe ku buryo uyu mucuruzi yibwe n'aka gatsiko akagira icyo ashaka kuvuga. Aka gatsiko kamumerera nabi bakaba bavuga ko umutekano wo muri soko utameze neza. Ni abantu bigize abamene ngo biba batatutaza hano bava ni
ibibazo dufite ko abana avuga bakabana bukubita kiratubangamiye rwose kiratubangamiye ku mucuruzi buri rusange kuko iyo aje kugurisha bukira abantu ramuri kurwana yiba ucunga no nuko ari tari bukwiba tari bukwiba tari bukwiba nese bo ntibagira aho bacuruza wenda hazwi naho bagira nta address kandi baba banazwe se twibaza impamvu binjira kuri porte kuri gate z'isoko kandi abasekirite babahari icyo kibazo turakivuga nago twabona igisubizo cyacu abamene baraza bakamanura umwenda wawe nkaguca ntanditse aha bakaza bakabaramanura namufata nisubiza aho umwenda akabati ngenda gukeba nahamagara ntimurantabare bati nta bantu wawe kiteraza bari abamene nta muntu ubiterezaga bareke bawujane bakagukubita ubwo tukabona nta mutekano dufite niba utaha bakwibyuka kibaka utahagura kwikandagira nta seta bafite bacururizaho baba bari kuzunguza gusa kuko baba babyibye bakagurisha make niyo bari gucuruza ntiducuruza niba yacibye n'igihumbi ikintu kigura bitanu yagitanga ubwo rero yaza yamanura umwenda hano yagera hano wamufata akaba aragukubiza abamene baraza nabo bafite bari kuzunguza ibyo baba binjiranye mu isoko batanabisoreye banarebana nawe bakatwiba kandi umukozeho abamene bacuruzaga imyenda ya rimwe na rimwe cyangwa se babona umuntu uvuye guhaha bagaterura ibyo yahasha bakabyiba kandi wavuga bakaba bagutera nk'icyuma cyangwa bagendanaga n'inzembe bakaba bari gutera ariko bano basikirite wagira ngo sinzi ibyo babahagaho kugira ngo bareke kubirukangaho kuko binjira babireba uwo mumena araza akakwiba yarangiza mbese nabishikiye urukureba yarangiza akaguhagarikira n'icyo mati ibintu nje nabiguze cyane ko baza bitwaje nk'utwenda bavuye kugura hirya no hino batuguze banatwibye akaza akafata n'iyawe yarangiza akavuga ati iyi myenda ndayiguze kandi ayifashe uri kureba warangiza akamubwira ati mpa imyenda yanje akaguhagarikira n'icyuma akaba yakiwabona arakigutera ukamurekurira imyenda akagenda ikibazo cy'abajura bitwa abamene baraza bakiba wamufata n'umwenda nshobora kumufatana umwenda wa mugenzi wanjye atari uwanjye akankurikirana paka barakwiba rwose wo kugira uvuge kabwa ati sindavuga batanyikebera cyangwa batanantera ibyuma bagenewe ibyuma n'inzembe aba bacuruzi b'imyenda ndetse n'inkweto bo muri isoko rya Kora barasaba ko umutekano w'iri soko wabungwabungwa ku buryo bukwiye ibitse aka gatsiko kigisa abamene cyangwa se ababetereze kakaba kacika burundu muri iri soko twari gusaba ko nyine abantu icungira umutekano abo bamene bakabagabanya nasi binjira mu soko kandi ntawabatangira abacuruza ikintu twasaba ni ukutuvugira bari abantu bakabaca mu isoko turasaba inzego zibishinzwe nyine kubakurikirana byibuze niba umuntu atanze ikibazo cye bakabafata bakabahana icyo dushaka ni uko wenda cyangwa se niba babona n'abasekirite kuducungira umutekano batabishoboye badushakira n'abandi bashoboye bakaducungira umutekano w'ibintu byacu kuri iki kibazo umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Bigogwe Muhirwa Robert yavuze ko aka gatsiko kigita abamene cyangwa se ababetereze bakazi kandi ko biyemeje guhangana nako bagamije kubungabunga umutekano wo muri iri soko ndetse no mu nkengero zaryo abantu bitwa ababetereze batera hafi n'isoko ariko nabo nk'uko navugaga ejo bundi ku bufatanye na polisi hari abo twafashe kwa kano ushize hari abagiye kandi nzi ko hari ikintu byatanzeho nk'umusaruro ariko n'abandi buhoro buhoro tuzagenda tubakuramo ku buryo umutekano rwose ntibagire ikibazo uzajya kugaruka aba bacuruzi b'imyenda n'inkweto bo muri iri soko rya Kora kandi baravuga ko atari muri iri soko honyine aka gatsiko kitwa abamene cyangwa se ababetereze gateze umutekano muke mu bijyanye n'ubujura kuko ngo kajya kwiba no mu yandi masoko hirya no hino muri aka karere ndetse no mu nkengero zaho byumvikana ko yakwiye gushyirwa imbaraga zidasanzwe mu kurwanya aka gatsiko Gaston Nirembere BTN TV.